neza buri gihe papa uhimbazwe mu izina Yesu Kristo uhabishwe mu Imana turagushimira mwami ko abanye natwe urashaka gukora uhimbazwe mu izina ibi bibikana imbere turakwigize mu komeza nawe urashaka wagura imitima yacu mwami udahe kukumenya no kugusohoka mu Imana turabizi neza yuko mu Imana Satani aduhiga ariko uyu murimo Mana uragoye uyu murimo Mana uraruhije abantu benshi mwari barananiwe ariko mu izina rya Yesu imbaraga mwami duhe imbaraga Mana muri urugendo mwami rutoroshe ariko mwami wongere neza reka mwami Mana wongere mwami Mana wagure imitima yacu mwami udakugutekerezaho mu ngendo zacu mu byo dutekereza byose Mana we ndadatire mu yacu gakomeza umwana natwe mwami twese ndatikorari komeze mwami yambika imbaraga kandi mwe Mana duhe data umunsi hagati yacu umwuka w'Imana ganze muri twe mwami Mana yacu Mana igira neza rero mwami tugiye kugenda tugendera na mwami aho tujya hose ubane natwe mwami tukweretse mwami w'ejo uzigaragaze mwami uzatange mwami uburyo uzatange Mana inyota n'izina rya imbaraga z'Imana zaganze mwami uzigaragaza umunsi w'ejo tuzakubona mwami tuzabona neza ya papa burya naje gusanga umuntu wese wakijijwe wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe ukemera ko Yesu akubera umwami n'umukiza ntawe utagira umuhamagaro umuntu wese wakijijwe uzi ko wakijijwe uba utuhereye kabisa ntawe utagira umuhamagaro amen kubera kuko bwa mbere Imana yarahamagaye umuntu ntabwo yahamagaye umuntu cyangwa se yahamagaye umukozi ngo uhite ukora yarabanje ihamagara abantu imaze kuduhamagara tumaze kwitaba impamagazi Imana ibona kutugabura cyangwa se kutwohereza mu madeparite batandukanye mu murimo amen kubera kuko ntabwo yaduhamagaye ngo nirangiza yakudushira mu murimo ako kanya yaraduhamagaye ngo irangize irabanzira iradutereninga kwanza imara kudutereninga ibona kutwoherereza ikaza igenda yohereza umuntu mu mwanya ukwiriye amen Pawulo yandikiye Abakorinto arababwira ngo bamwe bagize abaririmbyi abandi bagira abahanuzi abandi bagira abakozi abandi tihamagaye ngo niba izana ko ubaye pasiteri ako kanya biza bica kure kugira ngo ubeho siko zagenda muri bitode nakundaga kubona babanza gushira umuntu n'imbere muri majaribiri bakabanza bakakujarira nyine ku mwaka cyangwa bakareba kuko bamuri wage ukwiriye cyangwa se urukora urugero rwiza rwumvikana rworoshe twese dukora muri za kampani iyo umaze kwapurayinga akazi bakagufata ukaja mu kazi uzi ugenda washiga kampani aba ari nini iba ifite layini iba ifite amarayini menshi warangiza bakagutereninga bakareba imbaraga zawe ufite bakabambuye umuntu turamushyira nk'amazu zarengeze bisa n'ibiremerewe bw'ibi cyangwa se uyu nguyu afite imbaraga azazanengeza ibikomeye amen kampani kubera ko ari imwe ariko ifite amarayini atandukanye buri muntu bakamushyira kuri layini yiwe ategereza gukora bikurikiranye n'imbaraga ze bikurikiranye na experience ufite bakamushyiraho babona nyine akubwiriye amen kandi ntiwashaka kuvuga ngo ejo wampaye iyo baguhaye nyine arakunaniye akureze reza imbaraga zawe bakazakurikirwa bakava mu kazi amen rero ingaruka zo kutazirikana ni ukuvuga ngo iyo uri mu kazi akazi baguhaye gukora iyo wari gukora nabi uzurangiza nyine nabi uzukavamo nabi bazakwirukana cyane bakakwirukana kuva mu kazi kubera kuko kuri iki bintu by'abandi
uwaguhaye akazi yaguhaye akazi ayabona uko imbaraga zawe zingana kandi azi ko ugashoboye, ariko kubera kutagafata mu kazi game ugakora neza nk'uko wagahawe cyangwa se uko wategetse kubikora, bakakwirukana ukava mu kazi. Izo nizo ngaruka zo kutazirikana. kandi nyirikazi akeneye ko mugakora neza, akeneye kuko ibintu bizina bitangire kuko we umusaruro ayatanga mu bana. Rero ntakeneye ibintu bizina ko bipfa nabi, akeneye kuko akazi ke kagenda neza kandi gakorwa neza. Amen. No mu murimo w'Imana niko bimeze. Hari igihe usanga umuntu yicaye agaprojete n'amagambo ukaba wumva nyine uri umuntu wakuze, ariko kurya uba wibeshe. Ntabwo Imana yahamagaye ba pasiteri cyangwa se abavugabutumwa bahagaze hano barabwiriza buriya bagira umuhamagaro wo kubwiriza. Amen. Nawe wicaye hariho udashoboye kubwiriza ashoboye gusenga mu muhamagaro, udashoboye gusenga ashoboye kuririmba, kandi kuririmba ikintu gikomeye cyane. Ni umuvugabutumwa uhaye ubwiriza. None warangiza ugasanga abantu ko baragenda bisondora bakora bahatwa, yewe mwagize gutya mwaretse tugakora gutya. Mu muhamagaro siko bitewe, kandi mu kazi iyo uri mu kazi muri kampani tuzi ko ari wawe wikura mpaka umuyobozi wawe akomeza guhata kugira gutya, kubera ko waba ukora utegereza ko na gatanu ifaranga zije, kandi ugakora wagira ngo reka akore neza nigengesereye kano kazi katakamenya. Hallelujah. Amen. Twasomye ijambo ry'Imana muri Mariko, zimwe mu mbogamizi duhura nazo abanyamuhamagaro cyangwa se umubirizi. Ntabwo umwanzi aba ashaka kuko umubirizi yabibibuka, kandi ntabwo umwanzi aba ashaka kuko ya mbuto yabibwe imera. Iyo biyicitse rero ya mbuto ikamera, ntiyifuza kuko ya mbuto ikura. Haleluya. Ya mbuto niyikuze ntabwo umwanzi yifuza kuko yokwera ikagira umusaruro utanga mu bantu. Haleluya. Umwanzi ntabyifuza, ntabishaka. Iyo ukeneye ikomeza imigire ahandi muri bwa butaka no gupfumuka kw'ipfumuka ariko haleluya.